Izina Isaac. Isaac ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikaba ryarakunze Over. kugaragara cyane muri Bibiliya mu Isezerano rya Kera, aho Isaka yari umuhungu wa Aburahamu ufatwa nka sogokuru w'abizera. Iri zina rero rikaba rikomoka ku ijambo ry'Igiheburayo Yitzhak, bikaba bisobanura azaseka cyangwa se azishima. Abantu bitwa ba Isaac akenshi usanga bihariye cyane mu gukundwa akaza mu miterere yabo. Ni abahungu bakunda cyane kandi bakita ku bantu bakunda. Ba Isaac imiterere yabo ni nka rukuruzi, kuko usanga akenshi ibafasha kwigarurira imitima y'abantu mu buryo bworoheje. Ni izina rihabwa abantu bakunda kubana n'abandi amahoro mu buzima bwabo, banga amatiku n'amakimbirane. Imiterere yabo ituma bakunda kugira amafaranga n'ibintu bihenze, ariko kubana neza n'abandi nicyo kintu bashyira imbere kurenza ibindi. Ba Isaac ntabwo bagira ubugugu kuko badashyira indamu zabo imbere, ahubwo baratanga cyane kuko aribyo bibafasha kugera ku bintu bikomeye muri bo, ndetse ni gutyo babyizera. Mu miterere yabo usanga ba Isaac bakunda kwigisha bagenzi babo bagamije kubaha inama zishobora kubagirira umumaro mu buzima bwabo. Aba basore bitwa gutya, ibintu bigaragaza impano zabo babishyiramo umwete, ku buryo ikintu iyo akizi aba akizi neza, nubwo ibindi byaba bimunanira cyangwa se nubwo abandi baba bavuga yuko ari umuswa mu bisigaye, apfa kubikira azi kandi akunda uwo yagishyizeho umutima. Ni umuntu ukunda ubwisanzure no gukundwa akazwa, nk'uko nawe aba yagerageje kubikora ku bandi. Mu bijyanye n'urukundo, Isaac akunda umukobwa umufuhira ariko kandi bidakabije. Akunda umukobwa umwereka yuko amukunze kandi ko amubuza ashobora kugira ikibazo gikomeye. Isaac aba yifuza kumva yuko aruta abandi bose, cyane cyane nk'abasore bakundanye n'uwo mukobwa barimo barakundana. Aba yifuza kwerekwa n'umukobwa bakundana ko ariwe mukunzi wa mbere mwiza yagize. Azi kwita cyane ku mukobwa bakundana, aba yumva yakora buri kimwe ngo ibyabo byose bigende neza mu rukundo rwabo. Akunda kandi abakobwa b'abahanga, kuba yumva yuko umwana we nawe azabyungukiramo mu gihe kizaza. Mu mirimo itandukanye Isaac aba yakora harimo ijyanye n'ubuvanganzo, irimo nko kuririmba no gucuranga, kuba umwarimu kuko aba azi kwita ku bantu ndetse no kumenya ibyo abantu bakeneye hanyuma akabasha kubibaha. Azi kandi gukora imirimo ituma ashyiraho amahame atandukanye, hanyuma akabasha kuyobora neza abo bakorana. Ngayo rero amazina atandukanye twari twaguhitiyemo none. Reka tugusabe yuko nawe izina yifuza yuko twazakubwira waritwandikira, hanyuma tukazarikurebera.